Muvandimwe, muvandimwe. Cyane cyane. Bimeze bite, bimeze bite? Amakuru? Amakuru ni meza. Urabona ko uzi muri ino karitsiye zimeze gute? Umuntu uri kwitembera muri izi karitsiye, urabona ko ndi mushya, niyo mpamvu uri kumbwira ko ndi mushyashya. Ni hagana hehe? Reka, ndi kubona uri n'umuntu mwiza. Urabona wanda wambaga kositimu se, ntabwo uri umu pasiteri ra? Urabibona ko nyine ndi umuntu babyita umutungafaranga. Ubu ndi umutungafaranga, niyo mpamvu uri Ariko se kwambaga agapira k'ishuri, ukaba wambaye n'agakote? Aka gashati karampenze, utakabona gutya. Ahubwo nubwo uri kumbwira ngo ni mushyashya muri izi karitsiye, ndashaka kuba n'abantu bose tukamenyana, mbese nkaba nk'umuturage w'intangara. Koko Niyo se? mpamvu ako ubwo nanakwishimiye. Ahubwo weho nabonye uri n'umuntu mwiza. Mu mazina yanjye nitwa Mbirimo Jean Claude. Ahubwo wowe witwa nde, kugira ngo dutangiye tuganira tunaziranye neza? Ku matorero ya barakatu. Aba ari umutekamutwe ra, ushaka kumenya n'abantu bose. Ntabwo ushoboka, ngiye kumubeshya. Urazi ngiye banyita icyo nzaba nita ejo, Karori. Ah, ngo witwa Nzabanita Karori? Siko burya witanwa na papa? Niko yitwa. Ahubwo ubu duhise tubana inshuti, duhise tunamenya. Yiga, tugiye ko ahubwo tugiye gukorana. Uri Karori nka umuhungu wa Karori, uri kumva ko? Ongera ukore hano. Ujya koramo. Ubu twahise tuba n'inshuti. Uri umuhungu wa Karori? Cyane, uri umuhungu wa Karori. Nanjye ndi Karori. Nawe uri Karori, nkaba umuhungu wa Karori. Ni byiza cyane rwose. Ni byiza kumenyana Ubu ngubu tugiye nawe. kujya tudiringa ibintu, ubu twamenyanye. Oya, kumenya bwo twangije Ariko kumenyana. tugomba no kwerekana mu ruhage wawe tuyagana hehe. Kasongo. Yerekezo wenda. Umanutse kano gahanda, ukikubita hasi mu gashanga, Eh. noneho ugatambika hirya, urazamuka, wagera ahantu ku gasozi ukagaterera, ukajya ku nzu y'amategura. Wamara kujya ku nzu y'amategura, ugashoka hasi, ukagwa mu gahanda kari hasi mu gishanga. Urakomeza ukagatambika, ubu uhageze. Ni aho ngaho rwose. Ntibibaho ngo ni ugutambika ukamanuka imibande y'igishanga, ariko se ngenda kumva iyo uriho ibigo rwose ukumbe hirya. Oya, jyaho niho ntuye, baranzi, urumva ko. Ni ukumanuka ibishanga, ukibiri ku dusozi, ngaho ukongera ukabirika mu tundi dushanga. Ntose ni ku ruzi se? Oya, iwacu bahita mu ibereshi. Ariko buriya noneho kuba tumaze kumenyana ubu ngubu, wanamana telefone yawe nkagushyira, tukajya dukominikana nyine nk'abantu b'inshuti. Ibyo abantu baziranye bagomba no kumenya. Oya, zana Avenze nkukura mu PIN, umaka nimero kawe da. Ndashona, ndashona, ndashona. Kirimo rwose, tuye tuvugana da. Wa mugani se ubuturanye wagira ngo ni Karori. Oya, ndi umuhungu wa Karori. Ndi umuhungu wa Karori, ahubwo nawe uri Karori. Eh, ndi Karori. Dore ni izi ngizi, zerwa na 95. Hajya ni Mbirimo. Njye banyita Mbirimo Jean Claude. Eh, Mbirimo. Sawa, ndabona najemeje nako nizere ko iriho, ntabwo wambeshya. Oya, njye yanjye iriho, nuko nahise itarajya ku muriro. Navuze nti umuntu w'umusirimu wambaye agakote sinahagenda mfite telefone yashijemo umuriro. Oya. Ubwo se oya, bancishamo ijisho. Bagucishamo ijisho, ariko ubu ngubu tugiye kujya tugirana deal. Oya. Panke. Dupanga ibintu by'ama deal bifite inyungu. Uyu ngiye kujya nguhamagara. Oya, ubu twamenyanye, Karori n'umuhungu wa Karori. Eh, Mbirimo. Reka njye rero nzagaruka nje kukwiba, nako nje kugusura, tunaganire neza birambuye. Eh, oya, nta Turusheho no oya, kumenya. nta kibazo. Oya, nuko None se nuko. ko uri umuhungu wa Karori? Oya. Usuhurize papa wawe. Oya, Karori ndamugusura, nta kibazo. Usuhurize rwose. Eh, sawa. Nicyo wacana we. Amakuru? Ariko wambabariye, nta muntu muhuye wambaye agakote n'agashati k'umweru? Mpuye? Muhuye. Akaba kwibye se? Nta n'ikintu atsigiye rwose. Bose ni umuntu duhuye, anyibwiraho inshuti yaravuye Induga, ambwira ko aturutse Induga, ngo inzira zabo nizo mu gishanga, amaye nimero. Ese birashoboka? Aranyibye, aracucuye n'100,000 arabijyanye, si ukubeshya. Ikintu cyose, icyiza n'ikibi, arakijyanye. None se ugira ibi ni byiza? Byose arabijyanye da, hari ibyiza ngira, hari ibibi, akubwo byose birakora. Ubwo n'ibyaha byawe arabijyanye? Byose arikoreye. N'imigisha yawe byose? Byose aratunze. Hajya umbwiye ngo uyambaye iki? Agakote n'agashati k'umweru. Nta muntu duhuye ra, ariko numvise hari akantu avuze ngo nzaza kugusura, ariko hari ijambo avuze ngo nzaza kukwino, ngo nako ngo nzaza kugusura. Ndamukemanga, ariko nawe uzi ko umuntu nanjye dushobora kuba duhuye. Umva, birakomeye rwose, birakomeye pe, birakomeye. Oya, byihorere, ahubwo ndumva bikomeye, nanjye kamuhamagare. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Nanjye aranyibye wa muntu we, ngo agakwibye ikositimu. Arayijyanye. Nanjye ntwaye telefone, izo nureba kuduho yamaye. Ese ni kofi yanjye zikayijyanye? Ese we, dore Mana y'isi n'ijuru, ubu si Mana we! Uyu ni umujura gahanga. Birakaze pe. Nanjye ndi kukwirira ngo nanjye ngukiri impuhwe, none nanjye ndasaze bankozeho. Birakaze pe. Uramenye ako kantu ni kabi, kibaye ikigoryi noneho warayi. Mwari mwavuga, ahubwo n'amapantaro muhite muyampereza aha ngaha. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power.